Yahamagaye perezida w'ikipe ya Rayon Sports, nimuzagura muze kubimubaza, aramubwira ngo félicitations, ati félicitations kubwo gusinyisha. Umubonye ko uyu ni dogita usanzwe gukinana n'aba bakinnyi babatariye bana mete na santimetero 90, ni umugabo kirahumeka gusa, kirahumeka cyo kigenda cy'umukinnyi ba Kiyovu wumvaga guhumeka gusa, ukahita ugenda ugahagarika n'uwo mwuka wonyine ari guhumeka. Umupira wakurwagaho no guhumeka, biriya yakuragaho umupira ari nibyo byakuragaho umupira, none natangira wa nyuma usanze nyine mwahuraga wohutse. Ibi bintu mubyumve neza, nta kibazo. Ya 16 twirinze gukora ikintu cyatuma ikipe duhanganye zongera, barabyirinze. Dukora système yo gutuma bishu ngo batekereze ko Rayon Sports inganya imbaraga. Bazo nibaza imbaraga ubu njya ibitego 12 yamaze biriya, ariko si ibyo bitego bibiri murimo muravuga umudefanseri wanjye, none mugiye kujya mugereranya umutaka. Nta kibazo, reka dutegereze tengera. Wasira amatera. Ubu rero ahamagaye mwese ngo muze tumanukane i Huye, ko dufite match hano tugomba kwakira ya Rutsiro. Ibyo twakarere ka Rubavu abantu batabibona, Richard araza kuba yagarutse ko yari yamaze kugira amakarita atatu, niyo mpamvu mutigeze mumubona, nta kindi kibazo yari afite. Arimo ari kumwe na Suleiman Dafe ndetse na Kevin. Iriya médiane Robertinho arimo arayikumbuza abantu iriya Barcelona ya 2008, wowe urayibona. Sergio Busquets via Manchester here in Rwanda, a defensive who is please a fair play, they're gonna give you a real defensive midfield. Kandi nanone nkongera nkabibutsa ko yagezaga assist ya 12 Kevin mu marushanwa yose amaze gukina, ariko se ntakinnyi w'umunyarwanda azi umupira akina umuntu wataye assist ya 10 Huye ngo muri Afurika, uhereye muka ukagera kayepfo, nta nimero 10 utanze ubutumwa babwiye babonye ngo Rayon idashobora gukina ngo ifite mwagerageje kongera agasaba nk'imikino nk'inge bato wamukura he, araboneka. Ohereza ikirego. Munyihangane meze nkore ku kirego cyanjye cyo kuburanira. Banzangariza. Ndamutangariza ikintu kimwe atari ubwanjye, ahubwo ngiye gukoresha ijwi rirangure naha ku munsi ushinzwe gusubiza mu bafana ba APR, icyo kintu kizaba rimwe bibiri. Ikipe ya AS Kigali ahantu murahazi, reka da kuyireba naho yari iri se, urumva mwese bari kureba n'ahantu n'umuntu uri kuyigaburira ntazi amirarya, ntawe uzi ahantu byavuye, ntawe. Kapiteni Haruna niyo tangariza abantu ubabwire ko AS aje kandi tugomba guhangana. Urakoze. Murakoze cyane. Sinjye uri kuvuga, ni Haruna News muri kumvugiramo. Yambwiye ngo bwira abantu baze hano ku kibuga, yansabye serivisi yuko ndibuze kuza nka muganga, andi muganga. Yagize Ejo gute? nzaba mfite akazi. Ko gufata impunzi b'ikipe ya APR nkajya nyibasubizamo kuko isimbuka nyisubizamo. Ariko father, iriya ntabwo yari ya AS Kigali ya nyayo, iriya ntabwo yari ya AS Kigali. Tugaruke inyuma ya Bonga, ubundi bisobanuriye Ye mu bantu badufashe kugeza kuri Faza, ikintu gikomeye cyane yakoze, gikomeye cyane ya Rayon Sport nk'uyu Fall yamushyize kuri level n'abandi bakinnyi barimo ba Aziz Bazange, za sessions ze zo gufata abakinnyi bikabashyira kuri level y'aho bagomba gukinira Rayon Sport. Uyu muntu witsa ni umwe gushyira imbaraga mu sport, kandi imbaraga twe tuzikeneye. Hanyuma Suleiman Dafe. Rero twe turi nza wo kumenya, ariko sijya nibeshya ku mukinnyi, bijya bingora kwibeshya ku mukinnyi, bijya bingora buriya. Izi bling bling yambaye, abantu aje kumurikira shampiyona y'u Rwanda za Manchester United, uyu Ugarte. Turifuza gutanga umuntu witwa Ugarte. Nyuma kubyanzura, médiane ya Manchester United agomba kuba make cyane, iki ari yavunikishije abataka we na Bavuga ko iri butsinde ibitego byinshi Kiyovu Sport. Waratangaje bati ndashaka kwigisha, ati mufite ishuri ryo kwigisha gutsinda ibitego, ariko bitangiye kugabanuka. Kiyovu Sport muyitsinze hamana. Umuntu yavuga yuko wenda nyuma yuko Fazare irangiye bisa nkaho bitameze neza, Fazare tunakubigataro gutyo, ubu ihuye muzahikura. Ari twatangiye Fazare ibyabaye muri twatangiye Fazare byo gusubika imikino bitazongera. Twagize shampiyona ndende bitaduturutseho, tubwo bafitiye ubwo Rayon Sport twagombaga gukora kirere, twagombaga bashuke batinze bazi bagira ngo ibintu biroroshye. Twari tubizi ko amazi tubayakuramo afite ubushobozi. Omedinho hatari niyuzuza ibitego bitatu.